Bimeze bite, pastor? Yesu ashimwe. Umva, bariya hirya hari abantu bananiye, barimo baranywa urumogi. Njye sinzi ukuntu bisigaye bimeze pe, ni ukuri kw'Imana. Uzi ukuntu bimeze? Yesu agira neza, ndabizi, ariko umva, bananiye pe. Ubu barimo baragira batumura ngo ni ukuvuga ngo ngiye ikintu ushaka ni ukugenda ukabahindura, bakajya mu mwuka wera, bikagenda neza. Ni ukuvuga ngo rero ngo dore hariya hepfo niho bari, ubundi ugende ubikore bigende neza, kuko njye nanjye barananiye. Mbigisha ijambo ry'Imana, bahinduke bave mu mwijima baje mu rumuri. Hoya, nibyo rwose, ko nanjye nkunda Imana pe. Oya, nta Imana kibazo. ni nziza. Oya, nta kibazo, genda dore hariya do hariya. Dore wa muswa muri pasiteri. Umva, amakuru, ibyo ni ibiki? Ntabwo muzi ko Yesu agira neza? Yesu uramuzi? Yesu agira neza. Abaye? Nimwemere mukizwe, muhinduke, Imana izabazamura. Ako pastor, je hari ikintu je mba ninywera agafege kanjye, nta kibazo nifite. Oya, ibyo ngibyo ntabwo Imana ibyemera. Ibyo bikora abana b'ibirara, abana bataye ba nyina. Kandi mwewe Imana irabashaka kugira ngo muyegere. Imana irabashaka. Pastor ba Imana irabashaka, ni ukuri. Ndababwira ukuri, nimwihana mukakira Imana nk'umukiza wanyu, muzagororerwa, muzahinduka, muzahindurirwa amateka. Nimwemera Imana, mukayiyemerera mu mitima yanyu, Imana izabagira Disayi abakomeye. Mutangiye se kujya mu gakizara? Ni ukuri, mwemere mwihane, mwature ibyaha byanyu, Imana izababarira kandi izabashyira mu rugo rwayo. Ndumva aka gakiza ari wane. Aka gakiza ni keza, ni ukuri. Nimwemere mwakire Umwami Ushatse nk'umukiza, rwakomereza agakiza Imana pe. izabagira. Nose pastor, wareka iyi fege yanjye, wareka ifege yanjye basi nkanza nkayimaramo n'aka kayoga kanjye basi mfitemo hano. Oya. Bayita Oya, muzane ikimera. mbereke, muzane mbereke, muzane mbereke. Niko se mwana, uyu mupasiteri ubu ngubu si wa wundi utubura? Ubu ngubu yarasenga abantu bagakizwa cyangwa aratubura? Ni wa wundi usengera abantu bagakizwa. Bagakizwa? Wabibwiwe n'iki? Abantu nka bariya baba bambaye amakoti, urumva, bakagenda na biriya mu nzira n'amarinete, baba batubura, ntabwo. Ntabwo naba ndi umutekamutwe ngo ngendane ijambo ry'Imana. Iyi Bibiliya ntiwayigendana n'uwo mutekamutwe. Ndababwira ukuri yuko Yesu arakiza, ndababwira yuko Yesu aratabara. Reka mbasomere n'ijambo riri muri Zaburi ya 35, rivuga ngo: "Uwiteka aburana n'abamburanya, Uwiteka agwana n'abangwanya, Uwiteka ushingura icumu mu ntagara." Amena. Amina. Imana igira neza, Imana iratabara. Ni ukuri, nimuhinduka mukagarukira Imana, Imana izabagira abakomeye, Imana izabazamura, Imana izabaha agaciro mutari mufite. Nimwemera mukareka ibiyobyabwenge, mukareka ingeso mbi, Imana izabagirira neza, Imana izabibuka. Ni ukuri, nimwumve agakiza Sha, k'Uwiteka. Ibintu pasiteri arimo aravuga, nyamara ashobora kuba afite amavuta n'umwuka. Izina ry'Imana, basore banjye, twakijijwe tukareka ibiyobyabwenge, tukareka inzoga n'itabi, tugakizwa. Ahubwo duhaguruke dukizwe. Azabazana, Yesu azabazana n'abari kure bose, Yesu azabazana. Azabazana, Yesu azabazana n'abari kure bose, Yesu azabazana. Azabazana n'abari kure bose, Yesu azabazana. Nareka inzoga n'itabi, ndeka ibiyobyabwenge, azabazana n'abari kure bose, Yesu azabazana.